Yes, ashimwe ndaba suje bari mu rusengero hanyuma abaza kwikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndaba suje mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana ni ijambo ryafashije cyane ndi kurisoma mu kanya ndi gufasha cyane abantu benshi mu gakiza usanga twibaza bamwe ugasanga bibaza ibyo binjiyemo ugasanga ntibasobanukiwe ugasanga harimo abahuzagurika ugasanga rinda harimo bumva ko bahubutse ariko tugiye kubona ko tutahubutse tugiye kubona ko twinjiye mu bintu byiza bifite ingaruka nziza ku bugingo bwacu no ku buzima bwacu cyane cyane bw'iteka ryose ubwo twinjiye mu gakiza nta kintu cyiza wabona kuri iyi si kiruta agakiza k'Imana kuko iyi si n'ubundi ni nkizanyo byose tubona bifite iherezo ariko agakiza ntabwo gafite iherezo tuzakazamukana tujye mu ijuru ubwo twinjiye mu bintu byiza tugiye kureba umuntu umwe wagerageje gushidikanya no gusa nk'aho yicuza impamvu yinjiye mu gakiza ariko nyuma yaje gusobanukirwa kandi yabyitwayemo neza cyane reka nsabe umukozi w'Imana atambuke asubira mu by'Imana bidufasha kumva ibyo ngiye kuvuga mu kanya mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ry'umunsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 19 umurongo wa 27 ugeze ku wa 30 reka tubasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo handitse ngo iby'abarekeshejwe ibyabo no gukurikira Yesu maze Petero aramubaza ati dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira none se tuzamera dute Yesu aramusubiza ati ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye namwe muzicara ku ntebe 12 mucire imiryango 12 y'Abayisraheli imanza umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu ku bw'izina ryanjye azahabwa ibiruta inshuro 100 kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho ariko benshi b'imbere bazaba ab'inyuma kandi ab'inyuma bazaba ab'imbere twakira ijambo ry'Imana amen amen cyane amen hariya yasevuze gikomeye aha urangirije usoma ngo ariko benshi b'imbere bazaba ab'inyuma yavugaga Yuda Yuda muzi ko ari umwe muntu wa 12 yabonekaga nk'aho ari imbere ariko byarangiye ari n'inyuma rero tube maso twe kuzaba ab'inyuma b'inyuma kandi twari imbere tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima uyu munsi ni ijambo rifashije uyu mugabo witwa Petero muramuzi yari umurobyi noneho Yesu amutoranije amubwira ko noneho aho kugira ngo azajye aroba amafi agiye kuba umurobyi w'abantu urumva yari avungijwe yarahawe ikiruta icyo yari afite mbere kuroba amafi no kuroba abantu ni ibintu bitandukanye amafi yarobye uragurisha cyangwa ukayarya ariko kuroba abantu harimo amakamba ngo abazaba bazanye abantu kuri Kristo ngo bazaba bafite amakamba abatatseho nk'inyenyeri mu ntugu zabo nta bihuriye n'amafi yo muri kiriya kiyaga ariko igihe kimwe Petero yitegereza Yesu aravuga ati ariko uyu muntu twakurikiye areba Yesu ahera hasi ku nkweto za Yesu azamura n'ikanzu imwe Yesu yahoraga yambaye igihe cyose avuga ati ibintu twinjiye mu nzu twibeshye ubu urabona hari ikintu kizavamo kuko burya abantu bakunda kureba umuyobozi wabo bakavuga ati ariko umuyobozi wacu mu by'ukuri
ntabwo twamuruta niwe mukuru muri twe turebe nawe dushikinge turebe ko nawe hari icyo yaba aturusha ubwo rero petero yitegereje acekinze yesu mu buryo bwo kubona n'amaso asanzwe abona yesu niyo kanzu imwe n'inkweto zidahindurwa avuga ati dushobora kuba twaribeshye ahita yibuka amafi yabonaga n'amafaranga yabonagamo yaracuruzaga petero yari afite yari professional mu kuroba cyane yagira ati ubwoba mu bintu byo kuroba kiriya kiyaga cyari kimutunze harimo amafi amufasha rwose yari bizinesi yari imufashije ubwo ndavuga petero nyine ariko noneho ahangaha hari gusitari gatubangira akaba ahantu igihe uko avuga atari ko kandi petero afite ingero zimwe na zimwe umuntu yagenda yigiraho kutamwigana ni nka cya gihe agenda hejuru y'amazi yesu yabimwemerera ati nawe ngwino rwose hejuru y'amazi ariko petero yatangiye ahaguruka agenda hejuru y'amazi yarebaga yesu ubona nta kibazo rwose ari kugenda hejuru y'amazi akurikiza aribaza ariko ubu ni muzima umuntu ufite ubwenge agenda hejuru y'amazi aho kugira ngo arebe yesu noneho areba amazi arebye amazi aramanuka urumva petero yakundaga kugira utuntu two kwibaza tumeze gutyo yibajije impamvu agenda hejuru y'amazi atangiye kuzika yibajije impamvu yo gukurikira yesu kandi ubona yesu nta mafaranga afite nta rwose atangira ariko aya magambo yasoma mu kanya ndibera ko byongeye kubabwira bishobora kubabwira bishyashya namwe numvise hari ikintu gishyashya mbonyemo ntabwo mpamya ko petero yicujije impamvu yasize ibintu yari atunze imbere hose ntabwo petero ikibazo yari afite ari uko yasize ibintu ahubwo kuko nibajije jyewe petero ahubwo yaravuze ati mu gihugu hose tugejeje ko habaho mesiya cyangwa se mesiya agomba kuza kandi uwo mesiya ni uzaba umwami ukomeye wacu bityo muri ubwo bwami bwe atange n'ubuyobozi ku bantu b'abatoni be none ndi mu bantu babibonye kandi uyu ni mesiya kuko burya petero yari azi ko yesu ari mesiya namaze ndabashyurira abandi ubwenge narabibonye ngewe ko uyu nguyu ari mesiya ariko ushobora kuba ndi gutinda kwisebera akanya none ntabwo ujya gutinda ugasanga yesu yituranije ndabanga ahubwo batanaje ahangaha cyangwa se ugasanga n'abangaba turi kumwe ahubwo umwe muri bo antanze umwanya petero yari umuntu ureba kure mu buryo bwa kimuntu avuga ati reka ntanguranwe hatazavaho wenda habaho kuko yesu ahitamo undi muntu utari jyewe ugasanga niba udutegetse kandi kuko narasize ibyanjye koko nasize umugore wanjye hasiga ubutunzi bwanjye hasiga amazu yanjye ni iki noneho petero akoresheje ijambo riri mu bwenge ahangaha aravuga ati nkatwe twasize byose nawe wumva iryo jambo ashyizemo byose kugira ngo yesu rwose yumve ko mu by'ukuri kuko petero ntacyo yisigarije bityo iyo byose bitume yesu atekereza avuga ati koko umuntu wasize byose akwiye kwitabwaho akwiye kwitabwaho niba ari umwanya afite wo gutanga uw'ubuyobozi uyu muntu wasize byose koko akaba anabyibarije niwe ukwiye kubona n'uyu mwanya ukomeye mu buyobozi bwanjye kuko petero yumvaga mbese muri iyo timu y'abayobozi ubwo ni nka guverinoma petero yumvaga niba uzaba shefu wa guverinoma ariwe shefu mbese waba bigishwa abandi bari aho ngaho muzi ko yigeze no kubwira isi itari koseti igihe ko mbonye akanya kanjye nkuriya mu gicu azawubande ariko amaze kubonamo akanya ke nyine kuko yesu abwira ko ariwe azubakaho itorero ubwo mubaze kubona umwanya rero ndetse nanabona kuvugira yohani ndetse nkuriya we ariko yamaze kubona akiyere iri serivisi yakundaga kwiyitaho cyane aya magambo nayatekereje nubwo twasomye nyine twasomye byinshi hari yavuze yuko umuntu wese wasize urugo
cyangwa wasize bene se agasiga abashiki be agasiga se agasiga nyina agasiga abana agasiga amasambu ku bw'izina rya Yesu nyine. Yesu yavuze ko uwo muntu azahabwa ibiruta inshuro ijana kandi azaraga ubugingo n'ubugingo buhoraho. Urumva ko Yesu yavuze ko nta gihombo kirimo ko mu by'ukuri wasize ibyo byose azakumirwa inshuro ijana akiri no kuri iyi si. Yenda ku bantu bakunda ubutunzi n'ibintu kandi mukaba muri mu gakiza muhumurizwe no muri iyi si muzakurwa inshuro ijana. Ariko kandi Yesu ashyiramo kandi nanone bagahabwa n'ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho buhatse byose kuko nubwo Imana yaguhe ibyo mwese byose wazabisiga amaherezo. Ariko ubugingo buhoraho cyangwa se kuba mu ijuru bihatse byose. Ubwo nari nkivuga kuri Petero nyine, Petero yishakiraga umwanya asa nk'utanguranwa, asa nk'uwibariza mbere y'igihe. Ntabwo rero Petero yari mu bantu bahugutse bakurikira Yesu, ahubwo Petero yari inshakura, niyo mpamvu yatanguranwe kugira ngo abanze yibarize hatazabaho kurangara. Hari abantu baba bari maso basa nk'aho bakanuye bacanye ku jisho, bacanye ku maso, nk'uko babyita, ku buryo mbese amahirwe yose yumva atagucika. Ubwo rero Petero yaravuze ati ndebe kure nibarize, hanyuma hatazabaho kurangara, ugasanga umwanya natekereje ndawubuze. Niyo mpamvu yaravuze ati twasize byose. Yavuze mu bwinshi ngo twasize byose, ariko ubona ntabwo avuga ati umenye ko nasize byose. Abizi ko basanzwe kwirobera amafi, si ko ufite umudamu, ufite umuryango, nasize ibyo byose, umenye ni byose nasize. We kuba nasize byose nawe ugomba kumpa igihwanye n'ibyo byose nasize. Nasize byose ntacyo nasiganije, nawe ntusondekere rwose. Mbese mu mutima ntabwo avuga ati ubwo nasize byose, nange umpa umwanya nyine ufatika, urabyumva nawe. Mbese umpa umwanya w'ubuyobozi kuko nasize byose. Mbese wite ibyo byose nahano nabisonyera aho nasomye mu ijambo ry'Imana. Petero yavugiyemo ibintu bikomeye cyane, ni ukuvuga ngo numpa ntusondeke, kuko ibyo nasize ntabwo ari bike, nasize ahubwo ibintu byose. Bityo rero numpa umwanya nyine, umwanya nawe ushyire mu gaciro nyine ubone rwose nk'umwanya ubona ko umpiriye, ndetse rwose niba ubyumva nk'uko ndi kubitekereza umpe kuba umuyobozi w'aba ngabo bose bari aha ngaha. Mbese nzayobore, mbese nzabe n'umuntu ukomeye mu gihugu, mbese nkungirije rwose kuko nasize byose nyine nk'umwanya umeze gutyo. Uyu Petero yari umuntu nyine uzi kureba kure mu buryo bwa kimuntu. Ati none se twebwe twasize byose tuzamera dute? Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri twasize byose, abandi bibiri iyo ngiyo twe twaragukurikiye. Ariko ubundi ushaka gushyira kuri Petero ubwe ku giti cye, mu by'ukuri ni nk'aho yakubwiye ati niba utinya gushaka gutanga umwanya w'ubuyobozi, mu by'ukuri ni mwebwe ugomba guheraho. Kandi bishobotse njyewe Petero ni njyewe wavuye guheraho nyine, urabona ni nanjye wibarije, abandi ntibabajije ni njye wibarije. Iraze gusanga. Ariko aya magambo ubundi ashaka kuba cyane cyane kuri uyu murongo twatangiriyeho, niwo natekereje kuvugaho cyane. Maze Petero aramubaza ati dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none tuzabera dute? Aya magambo nayibajijeho nsanga dukwiye gushikama kuri Yesu wacu. Hari ikintu cyiza ngiye kubabwira. Nubwo Yesu yamubwiye ati
mugiye gukubiga inshuro ijana ibyo mwari mutunze mwasize mujye kubikubiga inshuro ijana kandi muhabwe n'ubugingo buhoraho mu gihe gitaha hari icyo nashimyemo aha ngaha nshaka kubabwira petero nubwo yabajije iki gihe ntasubwe yenda dire gituma ngo imana imubwire yesu ngo amubwire uko agiye kubigenza ariko muzi ko petero ari we waje kwirukana umwanya w'ubuyobozi yesu yambwiye ati kuri wowe niho ngiye kubaka itorero ryanjye ku ibuye ubundi petero bivuga nyine ibuye cyangwa se urufatiro rukomeye yesu avuga ko ari we petero uzaba mbese ari we uzubakwaho cyangwa se uzubakwaho itorero ry'imana ndashatse yavuga gutyo ndasobanuye yenda ibintu byinshi cyane byerekana ko ikibazo petero yabajije cya gihe yesu yakibitse ahantu igihe kigeze petero kuko wa mwanya yashatse agira gute arawegukana burya mu gakiza twinjiyemo ndagira ngo mbabwire ko imana ikuzi hasi kugera hejuru imana izi aspiration z'umutima wawe imana izi ibyo ukunda imana izi ibintu bikubamo burya imana izi amarangamutima yawe burya imana ishatse yakunezeza nigeze kubabwira igihe kimwe hagize kubaho seminari y'urubyiruko noneho urubyiruko pasitori wabo ababwira ko basengera abafasha babo abo bazabana nabo mbese ati musenge kugira ngo imana izabatoranyirize abo muzabana ngiye kuva mu bushake bwanyu ahubwo imana ubwayo aba ari itoranya abo muzabana buri wese imana imutoranyirize uwe umusore umwe ashyira urutoki hejuru yagiye pasitori ati icyo kintu uvuze ntabwo ntumvise neza gusenga ko turasenga ati ndi n'umunyamasengesho rwose batari ku bintu bivuze ngo dusenye ngo imana neza duhitiramo abo tuzabana nabo ati ngewe ntabwo ndi kubyemera nk'uko ubivuze kuko mfite ubwoba ko nasenga imana ikamuka gusa nk'ingurube batubwo rero gusenga pasi ati dusenge n'ibindi ariko aho ngaho rwose ureke dukoreshe natwe ubwenge bwacu duhitemo ariko noneho dusenga ariko twanahisemo twagize gute kandi bati musenge imana ubwayo aba ariyo ibahitiramo abo muzabana kuko imana izi neza umutima wa buri wese muri mwe imana izi neza ni wa musore we imana izi neza niba ukunda umukobwa w'inzobe imana izi neza niba ukunda umukobwa ureshya gutya imana izi neza niba ukunda umukobwa ufite imico imeze gutya imana izi neza utuntu twose n'utundi dushobora kuba utanazi ahubwo wowe imana izi neza uwo yaguha uhuza n'umutima wawe mu buryo fizike no mu buryo bw'imbere mu mutima tugure umusenge imana ubwayo aba ariyo ibahitiramo aho muzabona kuko nibahitiramo irabahitiramo neza irakora choice nziza umugabo ati ndabyumvise bajya ku majwi barasenga iyagira ibisubizo kuko imana imuha uwo mukobwa imuha umukobwa kuko ukwiranye nawe kuko imana iguhaye niwo muzabana urespondinga ku bintu byose na sipirasiyo zawe n'amarangamutima yawe imana iguha ugukwiriye iyo wasenze ubwo niho petero aha ngaha nawe mu mutima we nubwo yataye inshundura ze agasiga amafi agasiga ibintu byose yari afite kuko yabuze n'ibyo kuko yasize ibintu byose ariko umutima we harimo ikintu cyo kumva yaba umuyobozi umutima harimo kwamamara uzafashe rwose aba bantu bari kumwe abigishwa bari kumwe nanjye hano aba ari igihe uzamukuru muri bo rwose mbese bikamubamo buriya agiye kuvuga amagambo wenda guturika none iyo si yakwibeshya akabiha undi rwose none yakwibeshya ubuyobozi akabuha undi muntu utari igihe kuko ubona bigenza gutya ati kumva rero ashyira utekereje ati ntabwo twasize ibyacu byose no kubera ngo yesu rero nkuvuga ngo ndibarije nuramo gutanze uwo mwanya ni igihe rwose ntuza uwundi muntu uretse igihe urimo ko byageze aho nyine yesu aza kuko kumugira mukuru mu bigishwa be niko byageze niko byarangiye bigenze byerekana ko burya yesu yari azi neza ko petero ari gushaka n'umwanya kandi gushaka uwo mwanya nta cyaha kirimo
gushaka umwanya w'ubuyobozi mu buryo bwiza nta cyaha kirimo nta Yesu yavuze ati nzawumuha kandi kuko yarawumuhaye Petero niwe wiswe mukuru koko mu bigishwa ba Yesu hari undi muntu ntegeza ko ntajya akunda gutanga ariko reka nyivuge ntacyo bitwaye buriya hari undi muntu wari ufite Imana yavuze ko ngo mbonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko nshaka umuntu ni Dawidi ntabwo Dawidi sinzi Dawidi mu masaziro ye kuko Imana yabwiye ngo Dawidi rero ukuntu rwose ngukunda uzajya imyaka yawe ihekenye uzarama uzapfa ushaje imyaka rwose uyihekenye mu gihe uzaba ushaje niho azaguhamagara nyine kuko nawe ubona ko mu by'ukuri nta kintu gisigaye Dawidi nyine muzi uko yakoze byose murabizi uko yishe Goliyati n'uko yabaye umwami n'uko yagize gute n'ukuntu yabayeho mbese nk'umwami ariko yari umwami mwiza kandi wubaha Imana aho akaba afite umutima we akunda yakunda kubaza ati mujye mundebera abakobwa beza mu gihugu hanyuma mujye muzana n'umwe wakoranije kuruta abandi bose bakamuzana yari afite abagore magana angahe maze 700 mu masaziro ye Imana ngo yamuhaye umukobwa nk'umushajisha Dawidi asaza neza afite umukobwa umushajisha nuko birangira bityo nyine nuko ubuse umuntu yavuga ko Imana yamushajije neza kuko Imana yavuga ati Dawidi mu mutima nubwo ashaje ariko umutima we afiringa ibintu bimeze gutya si ubusambana ariko yewe ubwo ntimufasha nyine nk'umugore w'ubwo ngubwo nuko Imana imuha bamushaka umukobwa mwiza cyane nk'umushajisha Dawidi asaza neza afite umukobwa w'umara imbeho mutoya nuko biragira bityo mbese asaza neza rimwe nuko urumva ko amarangamutima yacu Imana igiye yamenya agakiza twinjiyemo ni agakiza kaduhesha ubugingo bw'iteka ryose ariko ntabwo Imana igitubabaza mu buzima bwacu amen ntabwo Imana igitubabaza ntabwo Imana igidusondeka ntabwo Imana ijya Imana iyo wayihazweho ukayubaha Imana igenda mu buzima bwawe igenda igukorera ibintu bikunezeza ku buryo bwo kubaha Imana n'ubundi birumvikana Imana yacu ni Imana ihemba neza ntiyambura niko bajya bavuga kandi ntisondeka Imana yacu ni Imana izi ibyo wanga n'idukunda Imana yacu si Imana yatuma wicuza impamvu wakijijwe nta muntu n'umwe uzicuza ko yakijijwe haba muri iyi si ntuzicuza kandi ugira mu ijuru uzavuga uti koko byari ninjiyemo koko byari bifite agaciro kabyo ubwo rero byarangiye Petero kuko abaye mukuru mu ntumwa zose yibajije ikibazo ari mu mubiri ariko Imana n'ibyo tukora turi mu mubiri hari igihe ibyitegereza akavuga ati nta n'icyo bitwaye si umwanya ashaka w'ubuyobozi nzawumuha n'ingaruka zawo ibyo byose kuba umuyobozi ntabwo biba byoroshye nawe ko byarangiye nyine hari uko byarangiye ariko ibyo byose ngomba aspiration za Petero yazigezeho byarangiye kuko abaye umuyobozi ubwo ndagira ngo bashirikanize kwishimira agakiza mwinjiyemo twinjiye mu bintu byiza turi mu mwanya mwiza wo gukizwa n'ibintu byiza nta gihombo kirimo cyane cyane ko Yesu avuga ati no muri iyi si muzakurirwa ijuru ijana ntabwo muzahembwa mugeze mu ijuru gusa no muri iyi si muzagira imigisha bene data ndagira ngo mbwire ko nanjye ubwanjye mpagaze imbere yanyu gutya iyo ntakizwa si uko mbameze hari ibyo Imana yakoze mu buzima bwanjye ngo ubwire ati yirate mbe yirate kirisito ndamwira ati kuko hari aho yambanye n'aho agejeje kubera ko nakijijwe iyo nza gukura ndi umuntu w'ibandi niba ndwana n'abantu niba mbese nkora ibintu bibi n'umupagani ntabwo mpagaze imbere yanyu gutya mbabwira ijambo ry'Imana ntabwo mbameze gutya nk'uko mumbona hari ibyo Imana rero yakoze mu buzima bwanjye bitewe n'uko nakijijwe nawe hari ibyo Imana yakoze mu buzima bwawe kubera ko ukijijwe nawe hari ukuntu uburyo uhagaze neza ntiwisuzugure wisuzugure hari indi mijyi ivuga ngo bari imigisha yawe bari imigisha ngo ni myinshi yo gutangaza ufite imigisha ahubwo jya uyimenya ufite umwanya wo gutekereza ubwo utabariko mana
nubwo nibwo nitotomba ubukoko nta migisha mfite nufata umwanya wo kwitekerezaho urasanga ari imigisha Imana yaguhaye nta muntu ukizwa ngo avire mwaho nta muntu ukizwa ngo abe umurizo nta muntu ukizwa ngo abe imbwa umuntu wese ukijijwe aba ari umugabo umuntu wese ukijijwe ndashaka kuvuga mu buryo bw'agaciro umuntu wese ukijijwe hari aho Imana imuvana n'aho imugeza nta muntu Imana ituma yicuza agakiza yabonye ubwo mushikame mu gakiza kacu twahawe kubw'amaraso yande amaraso ya Yesu tugiye gusenga Imana buri wese yishimire agakiza yinjiyemo turimo mu mwanya mwiza Satani ntakubeshye Satani ntakuhenda ubwenge ngo akubwire ngo nyamuneka ibyo bintu winjiyemo ntabwo ari byo ibyo bintu winjiyemo ni iby'abaswa ibyo bintu winjiyemo ni iby'abakene ibyo bintu winjiyemo oya ntabwo ari byo twinjiye mu bintu byiza amaraso ya Yesu yatwogeje ibyaha kuko kumwizera tuba turi mu mwanya mwiza n'imigisha igenda idukurikiye imigisha igenda idushakisha nubwo utakoreye foru cyane ngo uri guhamagara imigisha iyo wakijijwe imigisha izi gushakisha ishakisha aho uri ngo ukuzeho hari imigisha twicayemo uyu munsi tutagize imbaraga nyinshi twashyizemo ngo tugiye ngo tuyibone ahubwo agakiza k'Imana gakurura imigisha ikagenda iza nka Ema ni nka Rukuruzi agakiza gakurura imigisha kuba Imana bigakurura imigisha kuba mu mwana bizana imigisha no gutayisa birizana hari ibyizana hari ibyo Imana izana utanabisabye kuko uri mu gakiza k'Imana mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe tugushimiye ko utweretse yuko iyo twakijijwe burya n'amarangamutima yacu bo yazi kandi gutaga tubabaza no muri iyi si uvuze yuko abakwemeye bagakizwa ngo bakubirwa ijuru ijana ibyo bimbira ko batakaje kandi bakazaba n'ubugingo buhoraho bakazaba nawe mu ijuru mwami Yesu usabe ubwoko bwawe bari imbere yanjye hano n'imbere yawe usabe yazumva ijambo ryawe kuri Kwizera Yesu TV kugira ngo twese mwami uko twaje mu gakiza twishimire uwo mwanya mwiza turimo gakiza kuko ntawe uzabyicuza ahubwo harimo inyungu nyinshi ujye kubyishimira no guhora twibuka amaraso wamenye kugira ngo umwami Yesu tujye tukubaha umunsi ku wundi byabaje mu izina rya Yesu amen.